Amakuru avuga ko Gloriose Musabyimana wamenyekanye nka Gogo, akaba yari umuhanzi mu muziki wo kuramya no guhimbaza Imana, aho yamamaye mu ndirimbo Blood of Jesus, yitabye Imana. Mu gitondo cyo kuri uyu wa kane tariki 4 Nzeri 2025 nibwo hamenyekanye inkuru ibabaje y'urupfu rwa Gogo wari uri muri Uganda mu bikorwa by'ivugabutumwa. Bivugwa ko yari asanzwe arwaye indwara y'umutima. Iyi ndwara ikaba iterwa no kubura k'umwuka uhagije, ikaba izwi nko kubura umwuka cyangwa se guhagarara k'umwuka. Bikorimana Emmanuel uzwi nka Bikem wa Yesu wari ushinzwe itangazamakuru rya Gogo ndetse akaba yafatwaga nka manager we, yemeje urupfu rwa Gogo agira ati: "RIP Gogo, mbega inkuru mbi, Mana nkomeza umutima." Bikem niwe wari waherekeje Gogo muri Uganda mu bitaramo bitandukanye yari yatumiwemo, birimo n'icyo yahuriyemo.